bavuze wiwe yuno reka jona koze na oya singana Morisho naye kamera Yes muraho neza nshuti za Ruta TV 1 reka dutangire tubasuhuza mwese aho muherereye tubabaza tese muraho mumeze mute murakomeye twebwe tumeze neza turakomeye turashima Yesu ndetse n'abantu bakeya cyane. Hanyuma uyu munsi rero tuje mu nkuru shasha navuga yuko ari inkuru iza gushimisha abantu benshi cyangwa se abandi nabo baze kuba wenda bitabashimisha, wenda ndavuga wenda umuntu bidashimisha wenda ntekereza ni wa mwana warushatswe na James, kubera nkuko yakundaga James cyane bigaragara nkuko wenda hari impamvu yabitumye kuba byararangiye gutyo batongeye kubonana za kibyeyi mwarabibonye, nibyo byatumye umwana wenda yaje kure na James, ariko umwana yaragikunze James cyane. Kuri uyu munsi rero turaje tubabwira andi makuru. Hanyuma nimba ari umushasha no kuri iyi channel yanjye cyangwa se yanyu, nagusaba kugira ngo ukande subscribe uzaza ureba buri munsi amakuru ya buri munsi tubategurira, kandi niba usanzwe yarabikoze nabyo uhawe ikaze, n'ubundi urakaze, urakagira Imana, urakagira umugisha, kandi ndagusaba kugira ngo uzukomeze dukurikirane kuko tuba dufite update, tuba dufite amakuru ari original, amakuru ari mashasha yako kanya. Hanyuma rero kuko mubizi mu minsi ishize mikeya gukejo bundi uyu musore witwa James yafashe urugendo aragenda aje kuwombora, abombura uwo mukobwa muri kubona hagati bari kumwe. Akirangiza kumubombora rero ibyaje kubaho, ubwo ngiye gusobanurira abantu bashasha bari hano batabibonye iyi nkuru. Abantu batabonye iyi nkuru, James yakundanye n'uyu mwana, yakundanye n'uyu mwana uyu bari kumwe hagati ufite igitenge w'inzobe, cyakora usibye ko n'uyu nawe ari inzobe. Arangije gukundana nawe barashakana ati, kandi bashakanye bombi bakundanye, bitarimo kuvuga ngo harimo wenda kuba umuntu wenda yatuma nimba uriya wenda yatwaye undi ku mbaraga cyangwa se yamutwaye yamufosinze. Ati ntabwo James yigeze afosingura ya mwana, ahubwo bagiye mu rukundo bakundanye, biza guhurirana nuko famiye idakeneye yuko uyu mwana James, niko amakuru yagiye avugika kandi mwagiye mubibona baza gutwara umwana wabo. Kiriya kintu ntabwo twagishimye cyane, abantu bose barakigaye kuba umwana w'umukobwa mwaramukuye ku mugabo wiwe bari bakundanye. Muri iyi minsi ngewe rero hari ikintu twese dufite ababyeyi, ni ukubasaba ababyeyi bacu beza, mureke turi abantu bakuru tuza dukora amahitamo. Nimba mpisemo kuvuga ngo ndashakwa n'uriya, kuvuga ngo nzashakwe n'uwo nshakira, wewe ukeneye ko nshaka, urumva ibyo bintu ntibizashoboka, ntabwo byavamo, ntibyanakunda kabisa. Ariko turashimira babyeyi bamwe na bamwe batangiye kubyumva. Ubu ngubu ababyeyi benshi basigaye bivugira ati, nimba umwana yakunze twebwe ico dukora gusa turaje kubaza birangira. Ariko hari abandi nabo tugomba gusaba kuko bazohindura, wenda nimba umwana akubwiye ati ngewe ndumva nshaka gushaka uyu cyangwa ndumva nshaka gushakwa n'uyu, bohokera umwana. Nimba wenda wo muha inama wabona atayumvise inama, waza umuheza kamureka akagenda mu mahoro yiwe, aho kuvuga ngo babaze umwana ibihe byose, umwana agire mbese abeho ubuzima atishimiye. Kubera iki?
kubera ibintu biba byarakozwe n'ababyeyi cyangwa na famiye. Ubwo si ndi kuvuga ba babyeyi b'uyu mwana bagize bya bintu, ahubwo ndi kuvuga famiye zose zagiye zikora ibi bintu. Uyu munsi rero tubazaniye andi makuru mashasha yihutirwa y'ubu nyine mashasha cyane. Ni ukuvuga nk'uko umusore wanyu witwa James yamaze kuba yabumbura umukobwa witwa Ange. Uyu mwana w'umukobwa Ange ngiye mumenyereye na Kivare, gusa akunze no kubazambarara. Ni umwana mwiza ugororotse, umwana mwiza kabisa. Usarire uyu mwana w'umuhungu James, usarire. Ni nkaho nawe yagirirwa ibahati yo guhurana n'abakobwa beza gusa. James sinkuza ko nzogusura, nanone uzi udutamo tukemera pe, udutamo tukemera papa. Uyu musore James azi gutoranya. Mbere yakoze amahitamo meza, abantu baza bavuga ati mana James cyambere ni umusore mwiza, umubona ni umusore mwiza pe. Wakubitiraho noneho wa mugore yari yashatse, ukaza ugira ngo none ni impanga. Noneho uwo yazanye uyu munsi ni impanga neza, ntiwomenya noneho bukuru na butoto. Bombi ni beza, abana beza, muri kubabona beza cyane. Aka gakobwa kari hano, uyu mukobwa wambaye ipataro kakeza, niwe mugore wa James kuri ubu ngubu. Niwe mugore wa James, byarangiye. James yabomboye. James mwari muherutse ejo bundi mubona amakuru bigenda gutya, mukabona ngo James bamwatse umugore, James bigenze gutya. Kuri uyu munsi kuri hari nuko James abisoje, kandi abisoje atwemeje nanone. Umwana yari afite gahunda papa, gahunda imwe irapfa ugafatiraho iya kabiri. Ubundi ngenza ntangazwa n'abasore biheba. Murebere kuri James ababera intangarugero. Umukobwa muratandukana ukiheba, ugasanga wari ufite wenda na gahunda yo gushaka uyivuyemo, cyangwa ngo ubukwe bwapfuye ukamusubira ugakubita imyaka n'imyakura ngo bigenze gutya, ukamugira igihe ugasanga bijye byo gushaka bikuvuyemo. Ya gahunda yo gushaka urayirangije, irarangiye, urayizimije kubera yuko ngo umukobwa byagenze gutya. Ariko papa James akoze icyitwa iki? Umuteguro. Kimwe cyanga, icya kabiri gikurikiraho. Icya mbere cyanga, icya kabiri kijyaho. James papa, ndagushimiye. Ikintu nagushimiraho nuko utacitse intege ngo wenda ube wakubita undi mwaka. Utweretse ko neza wari wipanze, wari witeguye, ko gahunda zose wari wazujuje. Rero James ukoze ikintu cy'abapapa, cy'abagabo. Abakunyegerere Evan, umuntu wegereye James ampuze nawe, ndamubwira uburyo mutwerera. Umuntu wegeranye n'uyu mupeti James ampuze nawe, ampuze na James intwererano yanjye ibe nto, kabe kanini, kabe gato, uko kangana kose karakugeraho n'umutima ukunze papa. Ndabizi abantu benshi baziranye nawe hano hanze, turaziranye abantu benshi kuri WhatsApp, turavugana, bambwiye kuko bamuzi. Abo bantu ndabasaba nyabuna mungezeho namba ya James, muheze soda ya kigabo, kuko amtumazi isoni uyu mwana. Yerekanye iki? Ko umuhungu waswe umugore, ko n'ubundi agifite agaciro ko kubona undi mugore mwiza yishakira. Uyu mwana w'umukobwa yabonye yirukankwagaho n'abantu ibihumbi batabarikwa, ndetse ashobora kuba yirukankwaho n'abantu benshi kurusha uriya yari yashatse mbere. Uyu mwana yashatse yabomboye ashobora kuba ari we wari ukunzwe cyane n'abahungu benshi, bano baba bashaka gushaka nyine abakobwa, abageni. Uyu mwana yarangwaga mu bageni baza mu ba mbere. James aratwemeje,
James adutaye mu bintu nyine aravuga ati reka mbakorera ikintu nanone abantu bavuge ati uyu ni wa mwana w'ubukwe nyine wari watandukanye n'umukobwa ariko none wabonye umukobwa. Ni ukuri kose mbabwijije ukuri, jewe uriya mugore wa James wa mbere namubonyeho nka rimwe gutya namubonye nabwo ntambuka. Uyu mwana yabomboye niwe njyewe nzi neza, niwe nkunze kubona cyane. Uyu mwana rero ashobora kuba ari mwiza ndabihamya kurusha uriya yari yashatse mbere, ariko ibyo zo tubisimbuke. Ubwiza si ku isura, ubwiza ni ku mutima. Icyiza ni uko umukobwa azogira umutima mwiza, kandi nicyo tubasabiye abana bacu. Yeme buri muntu wese yaturire imigisha kuri uyu mwana James. Ikitumye nza hano mu kiganiro kuvuga ngo mbikoreho, twakoze inkuru mu gihe James atandukana n'umukobwa. Tugomba gukora inkuru indi, kandi cogiye njyewe nabaye mu ruhande rwa James kugeza n'uyu munsi ndi mu ruhande rwa James, niyo tutaziranye. Ariko titwari kureka gukora indi nkuru nkaba ari ku ruhande rwiwe kugira ngo twishime. Byari kudushimisha iyo asubirana na wa mwana n'ubundi, ariko kandi ibi bitweretse ko byanze, muri makeya byarananiranye, bitumye yishakira kandi aje gukora amahitamo. Azana amahitamo meza, aradushimisha, aratubwira ati ngaho nimurebe, nimwirebere, sinshatse se undi mukobwa mwiza. James papa, nkubwire ngo salute aho uri, wumve ngo icyubahiro ugihabwe papa. Uri umusore, uri umugabo. Ko ndabura none uburyo mbivuga, kubera ibyishimo birandenze, biranyishe, kuko byari byambabaje guys kubona umwana mutoya nka James ibintu byamubayeho nka kuriya, ukabona baje kumwaka umugore bwaca kangahe, ukabona ngo ko birazana utu tugambo mu miryango, ko biragenda gutya bikagera umukobwa ruhe agira gutya. Wa mukobwa yari yarashatse uriya, ubu ngo bari mu Rwanda, niho yagiye haraha kujya mu Rwanda, niho yibereye, niyo makuru dufite, kugeza bamucikishe bakamubungisha bakamukuraho James ari, ngo wenda abana bataza gufata indi myanzuro. Ariko nta cyabujije James ataguma ku mwanzuro wiwe. Kuri uyu munsi rero James akaba dutayemo ikidushimisha twese nk'abantu bari bababajwe n'uko uyu mwana atagiye kubaka, yuko uyu mwana yari afite gahunda yiwe ikaba isenyutse. Abantu baravugaga nimba murabizi muri iki gihe n'ubuzima bw'abantu buri hasi cyane, uri mu gusanga niba umuntu yiteguye gushaka, wenda yitegurisha utuntu tungana gutya, iyo ugize none ubuhanye hakabaho nka kiriya kintu, ni ukuri twa tuntu twawe duhita dusubira inyuma, ugahita usubira aha zero. Ariko urabona James yari yaripanze, kandi nanone niyo n'ubushobozi bwo bari bukeya, James uko biri kose ni umuntu w'umugabo. Nje ndi kumva nanakora urubuga rumutwerera, nuko ntaziranye nawe, gusa nagiye nkurikirana amastori yiwe, nagiye nkurikirana buri kimwe ciwe, uburyo abantu bagiye bampa amakuru yiwe, ndetse n'uriya mukobwa bari bashakanye. Ariko James nuko tutaziranye, ni ukuri n'urubuga nari kurukora n'amafaranga akazamugira, nuko njyewe ntaziranye nawe n'uburyo yamugeraho, ni nawe wazo yakira. Gusa ibyo byo tureke kubitindaho. Buri muntu wese ndasaba uyu mwana ntiyakoze ubukwe, ariko buri muntu wese ushimishijwe n'iki kintu ashake namba ya James amutwerere. James umubwire ati genda James, uratwemeje, uri umugabo, uradukomye papa, uratwemeje, uradutsinze, turatsinzwe. Uyu munsi rero ni ishema cyane, ni ibyishimo ko uyu mwana asubiye kugira ibyishimo muri we, akaba ageze kuri gahunda ziwe yari afite n'ubundi, kandi akaba azigezeho neza. Kandi icyo dushimira twese ni uko uyu mwana yagiye gukora amahitamo, agakora andi mahitamo meza cyane. Ako kantu nagasubiyemo, muze kubireba namwe murabona amahitamo ari meza ndetse kurusha aya mbere. Usibye ko n'aya mbere atari yoroshe papa, uyu mwana azi gutora. James njyewe ninja gushaka
nuko nkiri mutoya ngewe, ariko ninkura ngiye gushaka ziyambaza James andangire. Nukuri ziyambaza James ni nkaho afite ijisho rireba kure. Uyu mwana ni sawa kabisa, James yadushimishije cyane. Hanyuma rero ayo niyo makuru twari tubonye, turavuga ati reka tuyabagezeho kuko abantu benshi wenda biza kubashimisha. Turavuga ati reka tuyabagezeho, mwarabibonye ubushize byamubayeho. Uyu mwana rero murabibona kuko uyu munsi haje ibindi byiza. Ejo yararize, uyu munsi aranezerewe. Nza nawe yibutsa basi yuko mbibutsa ako kantu, ni ukuvuga muri iyi si turimo ntituzahora twishimye. Uyu munsi uzubabara, ejo ukishima. Niyo mpamvu rero buriya bimwe na bimwe tuba tubona bigomba kutubera intangarugero, tukavuga ati kanaka ejo bundi yarababaye ariko uyu munsi arishimye, ari mu ifete yiwe y'ibyishimo. Twese tugomba kumenya yuko niba ubabaye uyu munsi, nawe nimba byaraye bikubayeho kibyamubayeho cyangwa se birenze ibyamubayeho, ukaba ufite nawe icyakubayeho, nawe ihangane umenye yuko ejo kesho yako ni nzuri sana. Ejo hawe ni heza kandi cyane. Rero nimba uzi yuko uri guca mu bintu bibi, wicika intege inshuti yanjye, wicika intege mufana wanjye, wicika intege mushuti wanjye, umuntu wese uri kureba kino kiganiro, nagusaba ngo nimba uri kumva uri kubona ibyo unyuramo utabizi, nawe ukabona ibyo unyuramo bigenda neza, ukabona guys, ibyo bintu byose uri gucamo bizarangira. Wowe gusagira gusenga muri wewe, numara ureka abantu bakuvuge, ubarekere terepe, bakuvuge, bakwita amazina, bakwite nde, bagushone, baguhere iriya, bakuge, ariko ntukemere kuba ico bakubeshera. Nimba bakubeshera ngo uri ikirara, bazobura amakuru yo kubona ubwo burara, bazobyumve ngo uri ico ariko babubure. Niba ucabone bajya bari bizeye yuko atari byo, cyangwa iyo bakuvugaga bibabeho. Nuko ibintu bigomba kugenda. So guys, uyu munsi nimba mwumva n'ikiganiro, navuga ko cyananiye gukora kubera ibyishimo. Ndanezerewe ndishimye kuba uyu mwana yongeye kuba ibyishimo byiwe byagaruka, akaba kuri uyu munsi afite kuko mu minsi yashize umukobwa twabona pe, umukobwa nawe yari yamukunze cyane pe, ariko none kumva ngo umuntu w'umusore wakundanye n'umukobwa, umusore mwiza udafite inenge, umusore mwiza kabisa nka James udafite inenge, kumva ngo yakundanye n'umukobwa bwaca ngo batandukanye, yamushatse, uba wumva nyine ari ibintu bitoroshe cyane. Buriya njyemba nipimiraho urugero niyo bitaramba, nkibaza se nanjye kiriya kintu kimba ntabyitwara kumva njyewe nanasara. Rero niyo mpamvu kabisa mba mvuga ati aba bantu ni isomo baba baduheza ry'uko ubuzima bworoshe, ry'uko ubuzima butogutwara uko bushaka, ahubwo we wabutwara uko wishakiye neza. James rero muri make papa turagushimiye. Nubona kino kiganiro James, unyandikire kuri namba yanjye, urayibona aho ngaho hejuru kuri YouTube. Unyandikire kugezeyo ntwirerana. Ndumva ashaka kugutwerera, nimba ngutwerera 10,000 bya Uganda, niba ngutwerera 5, niba ngutwerera bingahe, utukugeraho twose uze kudushima n'utuba tuvuye hehe ku mutima. Wumve ngo ndanezerewe James, ukoze ikintu cy'abagabo, ukoze ikintu kidushimishije twese. Hanyuma reka nsoreze kuri aka kantu, bakobwa bacu, tukabona umuntu yagize kariya kabazo ngo ibyama bituma bibinenge kuri we, wamufata umuntu nkaho wenda ari umugabo wigeze gushaka umugore baratandukana. Ico kintu ni kibi cyane. Hari nk'umuhungu njyewe nzi washatse byapfanye, simvuga hari, ubukwe bwarapfuye, burangije gupfa uwo muhungu yaraje, turazunguruka njye nawe tugera aje kubombora umukobwa, ubukwe bwaraye bupfuye, turazunguruka dushaka umukobwa yobombora uwo tugezeho
cyangwa uwo yokorana ubukwe nawe, uwo tugezeho wese akamubwira ati yo ndakuzi narakubonye, ibi byawe ndabizi, narabyumvise, numvise amateka yawe, ati njewe sinoshakwa nawe, ukamubwira ngo none wa muhungu ni nk'umugabo watandukanye n'umugore. Ese ugira ngo kiriya kibazo kiba cabaye bose, abantu bose cyobashikira, abantu bose cyobashikira, kandi si ikibazo kiba kivuga wenda ngo byatewe n'ikindi kibazo, no, nta kantu kaba kaje gusa hagati y'abantu nyine, ugasanga wenda gusa akantu noneho kanorusha, noneho nka James w'ibyamubayeho, ibe hari abaza bazana utugambo, ubundi utundi tugambo tw'uduteshwa tw'udukina duki tw'ubugogi n'ubuturage, ariko James we wazubura n'ico bavuga, habuzwe ijambo rivugwa. James habuze ijambo rivugwa ryo kwaka umugore, kuvuga ngo bamwaka umugore, habuzwe ijambo rivugwa kuri James, habuze inenge kuri James, nta nenge n'imwe James yari afite. Rero James, urugo ruhire papa, Imana izakubakire, Imana izabane nawe, kuba twaravuze kuri ziriya nkuru zawe niyo mpamvu tugarutse kugaruka hano, tuje kukubwira ngo ukomere, kandi Imana izakugeza kure, nako si ukuvuga ngo ukomere, felicitation kuri iyo ntambwe wateye, Imana ikubakire kandi izakuba imbere muri byose papa, Imana izakuje imbere muri byose, izabubakira, muzabona abana beza, ebane, Imana izabahe abana beza cyane. Ahasigaye ndagushimiye kuri ico kintu bro, sariyoti. Murakoze abadukurikiranye kuri Ruta TV1, wakanda subscribe nimba ari ubwa mbere uhageze, kandi niba usanzwe yarabikoze uhawe ikaze buri munsi. Murakoze cyane.